babibo batangazwa nubwo gitange bahera ko bafata inanga zabo baririmba batichubairo nubutwa imbaraga no kuhimbazwa nibyicaye ku ntebe iby'umwana wahiteka n'ijuru babibonye batangazwa n'ubwo bwitange baherako bafata inanga zabo barahirima baticyubahiro n'ubutware imbaraga no guhimbazwa nibyicaye ku ntebe n'iby'umwana wagiteka ngo mu ijuru bamaze kubona kuko hari hafi bari babanje kubaza ngo ninde wabungura igitabo cyari kirimo ibiturega ibirego byose harimo na price yagombaga kwishyurwa maze ngo Yohana yumva aya magambo aravuga ngo Yohana we ngo humura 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 wirira ngo dore inkare y'umuryango wa Yuda aranesheje nta wundi ni Yesu Kristo ngo maze mu ijuru babibonye batangazwa n'ubwo bwitange bahera ko bafata inanga zabo bararirimba baticyubahiro n'ubutware imbaraga no guhimbazwa nibyicaye ku ntebe n'iby'umwana wagiteka n'ijuru babibonye batangazwa n'ubwo bwitange baherako bafata inanga zabo bararirimba ati cyubahiro n'ubutware imbaraga no guhimbazwa nibyicaye ku ntebe n'iby'umwana wahiteka uroye igitangaza Yesu abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'intama kuko ari we washoboye gucongorira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi wirogeye ubwoko ishaka wiguriya amaraso yawe ubwoko bw'abami n'abatambyi uraho nabi we uruw'igitangaza Yesu abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'intama kwari we washoboye gucongorira Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zo mu isi wirogeye ubwoko bumwe ishaka wiguriya amaraso yawe ubwoko bw'abami n'abatambyi b'uhoraho nabi wacu turagushima ko wemeye kubumbura kiriya gitabo igihano kiduhesha amahoro igihano gikuraho enemiti hagati yacu n'umwami Imana cyari kikurimo niyo mpamvu ari wowe soko yo kuramya kwacu niyo mpamvu ari wowe ushyizwe hejuru ngo nyuma yawo wahawe izina riri hejuru y'andi mazina yose kugira ngo nihagire uryambaza ngo amavi yose apfukame indimi zose zacu kari wowe mwami nta wundi mwami muhwanye abami bo kuri ino si manda zabo zirashira
ariko ngo washutware bwose bwashizwe kuri rege bya hasi ibirenge byawe turagushimye turagukenje turakubashe tugushyize hejuru wowe utagereranywa wowe byiringiro bizima bidakoze isoni ni wowe turamya mwana bijya birenga indirimbo zacu bijya birenga icyo twavuga birenga ibitambo twatamba n'iki kindi twakora uretse kugomorera imitima yacu uretse kugomorera byose as a response ku rukundo wadukunze ibyo mwaho twabyikoreye niwe wabidukoreye mwaho twisanze muri icyo kintu twisanze mu rukundo rwawe nisanze mu rukundo rwawe wabereye ubu ruhukiro ubuntu bwawe bumpagije ndi kumwe nawe ndaruhutse nisanze mu rukundo rwawe wambereye ubu ruhukiro ubuntu bwawe burampagije ndi kumwe nawe ndaruhutse nisanze mu rukundo rwawe wambereye ubu ruhukiro ubuntu bwawe bumpagije ndi kumwe nawe ndaruhutse nari nisanze mu rukundo rwawe wambereye ubu ruhukiro ubuntu bwawe bumpagije ndi kumwe nawe ndaruhutse nama ntagara iyo nkubonye amajwi yose namanumva namantangara iyo nkubonye sanguregeyu nkubabwiye kandi ijwi ryawe ridutira amajwi yose namanumva ibyukora byose ni byiza ukubikora n'urukundo ibyuvuga yawe umpagije ndi kumwe nawe ndaruhutse ndetse twaririmba niyo ndirimbo tuvuga ngo nisanze mu rukundo rwawe wambereye ubu ruhukiro
ndavagije ndikumwe nawe narutse nami twisanze muru kundorwawe watuere yumu roho chiro ubuntu bwawe buraduhagije mwami we ubwo turi kumwe nawe turaruhutse ndi kumwe nawe narutse Mwami twahishimiye kuba waduhaye ibyiringiro bizima ubwo turi kumwe nawe ko tugufite turi amahoro ngo twageze aho isoko y'amahoro iri isoko y'ibyiringiro bizima bidakoze isoni ni kuri wowe